izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bana b'Imana, nimuhumure ikaze n'amahoro muri inzu ya buri munsi. Fata urufunguzo ufungure buri munsi, fata isorori wihereze ufungure buri munsi, hanyuma ufata amasahani menshi ufungurire abandi buri munsi. Muze dufungure kandi duhage ku buntu. Imana yadutumiye ku mpuhwe zayo kuri iki cyumweru cya 12 mu cyumweru bisanzwe umwaka wa liturujiya B, tariki 25 Nyakanga 2021. Isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cya kabiri cy'Abami, umutwe wa 4, umurongo wa 42 kugeza ku 44. Muri iyo minsi mu gihugu hose hari hateye inzara, nuko haza umuntu uturutse I Behali Halisha azanira Elisha umuntu w'Imana ibyo by'umuganura. Byari imigati 20 y'ifu y'ingano n'umufuka umwe wuzuye ingano z'igisarurwa. Elisha aravuga ati, nimubigaburire abantu barye. Umugaragu we aramusubiza ati, ndashobora nte kubigaburira abantu 100? Aramusubiza ati, bibagaburire barye, kuko Uhoraho avuze ngo bazarya kandi basigaze. Umugaragu agaburira abantu bararya kandi baranabisigaza nk'uko Uhoraho yari yabivuze. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 145. Nyagasani, ubumbura ikiganza cyawe maze twese ukaduhaza ibyiza. Uhoraho, ibiremwa byawe byose nibyo bigushima, abayoboke bawe gusingize. Bazarate ikuzo ry'ingoma yawe, batangaze ubushobozi bwawe. Bose ni bo bahanga amaso bakwiringiye, maze ukabaha icyo barya igihe kigeze. Ubumbura ikiganza cyawe maze ibinyabuzima byose ukabihaza icyo byifuza. Uhoraho ni umunyabutungane mu nzira ze zose, akarangwa n'urukundo mu bikorwa bye byose. Uhoraho aba hafi y'abamwiyambaza, hafi y'abamwiyambaza babikwiye ku mutima. Nyagasani, ubumbura ikiganza cyawe maze twese ukaduhaza ibyiza. Isomo rya kabiri niryo mwaro Paulo Mutatifu yandikiye Abanyefezi, umutwe wa 4, umurongo wa 2 kugeza ku wa 6. Bavandimwe, ubu rero njye uri ku ngo y'inzira, nyagasani, ndabinginga ngo mugenze ku buryo bukwiranye n'ubutorori bwanyu. Nimubane mu rukundo, murangwe n'ubwiyoroshye n'ituze n'ubwiyumanganye. Mwihanganirane muri byose kandi mwihatire kugumana umutima umwe ubahuza mu mahoro. Nk'uko umubiri ari umwe na roho akaba umwe, nako mwahamagariye gusangira ukwizera kumwe. Nyagasani ni umwe, ukwemera ni kumwe, batisimu ni imwe, n'Imana ni imwe, yo mubyeyi wa bose, usumba bose, agakorera muri bose kandi agatura muri bose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristu uko yanditswe na Yohani, umutwe wa 6, umurongo wa 1 kugeza ku wa 15. Muri icyo gihe Yesu ajya hakurya y'inyanja ya Galileya ariyo Tiberiya. Abantu benshi baramukurikira bitewe n'uko babonaga ibimenyetso yerekanaga akiza abarwayi. Nuko Yesu aterera umusozi, ageze mu mpinga aricara ari kumwe n'abigishwa be. Ubwo Pasika, umunsi mukuru w'Abayahudi, yari yegereje. Yesu arambura amaso abona cya kivunge cy'abantu kije kimugana. Niko kubaza Filipo ati, turagura he imigati yo kugaburira bariya bantu? Ibyo yabibabwiye amwinsha kuko yari azi icyo ari bukore. Filipo aramusubiza ati, nuwagura imigati y'amadenari 200 umuntu ntiyabonaho na kanzinya. Umwe mu bigishwa be witwaga Andereya, mwene nyina wa Simoni Petero, aramubwira ati, hano hari agahungu gafite imigati 5 y'ingano za bushoke n'amafi 2, ariko se byamarira iki abantu bangana batya? Yesu ati, nimwicaze abantu. Aho hantu hari ibyatsi byinshi, nuko baricara, abagabo bari 5,000. Maze Yesu afata imigati arashimira, ayigaburira abari bicaye aho, abaha n'ifi uko babishakaga. Bamaze guhaga, Yesu abwira abigishwa be ati, nimurundarunde ibimanyu bisigaye, ntihagire ibipfa ubusa. Babishyira hamwe maze buzuza inkangara 12 z'ibimanyu kuri ya migati 5 y'ingano za bushoki byashigajwe n'abari bariye. Abo bantu babonye ikimenyetso Yesu amaze gukora baravuga bati, koko ni ukuri, uyu ni wa muhanuzi ugomba kuza mu isi. Yesu rero amenya ko bagiye kuza kumujyana ku mbaraga bakamwimika, arongera ahungira ku musozi ari wenyine. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, nimuze mufungure ku buntu. Yesu aduhamagarira ibintu by'ubuntu. Indashima ziti, abasangira ubusa bitana ibisambo.
naho imfura ziti abasangiye ubuntu bitana abantu naho abakristo bati abasangiye ukarisiya bitwa abakristo bavandimwe byumvikane ko kurya ari igikenerwa cyangombwa kandi kibanze besoin primaire gufungura ikikubwira umwana w'ingayi nuko yatahaze atangira kuvuga nabi no kugira umururumba rero kurya ni kimwe no guhaga ni kindi birumvikane yo haze urishima ni nayo mpamvu nyigo rimeze amasomo y'iki cyumweru tugiye kuyahinira mu nshinga tugiye gutonda kuri nshinga inshinga iryoshye cyane inshinga yitwa kunyurwa être satisfait iyo funguye neza urahaga ukanyurwa ukabona imbaraga zigutera gukora cyane kunyurwa ababyeyi umunsi umwe muri diyosezi imwe muri Afurika umupadiri witwaga ntibanyurwa cyakora iri Kristo ryo sindishyiraho ndaza kurangiza nawe warishyizeho padiri rero ntibanyurwa yari umuhanga cyane mu ishuri kuburyo asoza amashuri ya teolojia icyiciro cya mbere mbere yo guhabwa ubupadiri yari uwa mbere kandi afite amanota 96%. Murumva icyo kirunga cyose cy'amanota yari umuhanga pe kandi nawe abizi cyakora no kubera amanota menshi yumvaga azahita akomeza kwiga mpaka akaba igisome gikomeye mpaka ageze kuri dogutora ntabyo kwirirwa ahagarara mu nzira cyangwa bagahita bamushinga nk'ikiyega gikomeye umurimo ukomeye cyane muri iyo diyoseze nuko agiye kubona abo nta muhanga ubutumwa bwe bwa mbere muri paruwase hirya kure mu giturage mu gitumva ingoma ahatabarezo n'umuriro nuko ntibanyurwa akomeza yivovota ageze no muri ya paruwasi akomeza yivovota ngo nta bakristo bamwegera nta bakristo baboneka ngo ntibitabira amaze kubihirwa yenda guturika nubihe hafi gusandara ajya gusaba kwa monsenyeri ko bamuhindurira ubutumwa bakamushyira handi nuko ubukurikiraho mushyira mu yindi paruwasi nabwo rongera rivovota ati barongera baribeshyewe banyibeshyeho nanone nabwo hashize igihe ntibanyurwa ajya kwa monsenyeri agiye kumubwira ko bagenzi be bamugendaho cyane ngo ntibyamushobokera kubana nabo ngo kuko batumvikana ngo ntiyaba mu nduru bene ako kageni ngo ari kwica ubwenge bwe ubusa uko monsenyeri aramubwira ati padiri ntibanyurwa nagushyize muri iriya paruwasi ya kure kandi nari nzi kwitameze neza pe nari nzi kuzamanuka ugashakisha abakristo ukunguka abakristo benshi kuko nanarakwizeye ubuhanga nk'umunyabwenge nyine ngo yizamure uyiteze imbere ntiwanyurwa rero ku nshuro ikurikiye ngushyira muri paruwasi irimo abapadiri kubana byananiye najyaga nk'umunyabwenge nkawe udufashe uba umuhuza n'umuhoza uhashyira urukundo nabwo ntiwanyurwa ngaho rero ngo haye uburenganzira amahitamo hitamo paruwasi wifuza kubamo ubundi abe ariyo ngushyiramo uzahabe ndebe ko waryoherwa ukishima ukanyurwa padiri ntibanyurwa yihitiramo we ubwe paruwasi yo ku mujyi yari ifite ibikenerwa byose nta kibuze ikize cyane nuko aragenda aba muri iyo paruwasi ndababwiza ukuri babyeyi uku kwezi n'ukwa gatatu ari kwivovota yashinga mogreye kwivumbura no kwivovota ngo kuvagera muri paruwasi ntarasinzira ntaragoheka ngo kubera urusaku imodoka zirara zitambuka zimusakuriza ngo inganda ziri muri uwo mujyi zirara zihuma byose bikamukoneraho bikamusakuriza bigatuma adasinzira mbese yabuze ibitotsi padiri ntibanyurwa yabuze ibitotsi ubu bihe ni bwose kubera kubura ibitotsi ni koko abakristo bavandimwe ushobora kujya ku isoko ukagura igitanda pe kandi cyiza ariko nta soko wabona uguriraho ibitotsi ushobora kwiga ukaminuza ukajya mu ishuri ugahaha ubwenge ukaba igisome ariko biragoye kubona aho wagurira uburyohe kwiguka umunyabwenge ugahonika za dogutorana na dogutora ariko ubwenge bwa budashobora gukorera kiliziya budashobora kujya au service de l'église ahubwo contraire bukajya burwanya kiliziya uri ntibanyurwa niba abandi kiliziya irera ariko bagashaka kuyerarura ushobora kuba ufite ibyo kurya byinshi byo kwambara sinakubwira ukize ntacyo uvuze ariko niba nta byishimo wifitemo niba nta mahoro ufite niba nta kunyurwa ufite waba umeze nka padi w'umunyabwenge ntibanyurwa w'umuhanga hari igiti gishobora kugwa mu ishyamba kikagusha byinshi iyo padiri aguye agusha benshi iyo padiri abihiwe abishya byinshi akabihiriza benshi ntibanyurwa we mbega wowe none se mubyeyi uramutse utanyurwa wagaburira ute abana bawe ngo bahage bishime guhaga kunyurwa none se hari utangi icyo adafite birashimishije cyane kumvise uburyo mu isomo rya mbere uburyo umuhanuzi Elisha umuntu w'Imana bamugaburira bakamuzanira amaturo nawe akagaburira abandi gufungura buri munsi ugafungura ugafungurira abandi kandi bakanyurwa bose nubwo umugaragu we yari yabanje kugira impungenge z'uko ari bike nibyo bindi by'uko mu gihe bitari mu Imana birumba imiteja noneho ibiri mu Imana
biba birimo umugisha biratubuka kubera Imana. Nuko amugaraga gaburira abantu bararya kandi baranabisigaza nk'uko uhoraho yari yabivuze. Amen. Biba byinshi kubera Imana, baranyurwa kubera Imana, kurya ugasigaza kubera Imana. Umupadiri rero ntabwo ari shefu, ntabwo ari umubosi, ahubwo ni umugaragu ugomba gukora ku buryo abatumweho bose bishima bakarya bakanasigaza. Gusigaza atari umwiryo n'umurengwe, ahubwo kunyurwa, être satisfait. Rero padiri ntibanyurwa uramutse urebeye urugero kuri uyu muhanuzi Elisha n'uyu mugaragu we, nawe wakwishakamo ibisubizo, ukishakamo uburyohe, maze abutumwaho baba Kristo mu giturage ndetse no mu mujyi bakaryoherwa. Nkuko mutagatifu Yohani Paulo wa kabiri yabivugaga ati, umupadiri ni muntu ki? Umupadiri nubabara kugira ngo abandi batababara. Ako kantu kubabara kugira ngo abandi batababara, ese njyewe niko nyabigenza? Kubabara kugira ngo abandi batababara. Bakristo bavandimwe, nta kibuze ku Mana. Nkuko muri imbyo ya Zaburi yabitubwiye kuri iki cyumweru ati, nyagasani ubumbura ikiganza cyawe maze twese ukaduhaza ibyiza. Rero nta cyabuze ku Mana kubayikorera n'umutima mwiza ku bagaragu b'Imana. Ngo wa mugaragu ugabura neza rwose akagabura imigisha y'Imana, ngo wa mupadiri umurimo we wa mbere ni ukunga abantu n'Imana. Yasanga hari abadahuza, bari kuryana, bacengana, baryaryana, babanye nabi, padiri akamuhuza. Kuko Pawulo mutagatifu abidushishikarije mu isomo rya kabiri ati, ndabinginga ngo mugenze ku buryo bukwiranye n'ubutore bwanyu, nimubane mu rukundo, mwihanganirane muri byose. Amen. Urakoze Pawulo mutagatifu butwibutsa. Bavandimwe, uko gusangira bitera abasangiye kumwe ni nako babana neza, ubunga ubumwe bitwerekeza twese ko turi abavandimwe muri Kristo. Pawulo nanone ati, nk'uko umubiri ari umwe na roho akaba umwe, ni nako mwahamagariwe gusangira ukwizera kumwe. Amen. Imana ni imwe, umubyeyi wacu ni umwe, umubyeyi wacu Kiliziya. Bihaye Imana, bihaye Imana, mwakitsemo ibice muri za kominote zanyu. Pawulo mutagatifu mwamwumvise, mugabo nawe umugore muri gushaka gusaba agatanya kubera udukosa umwe yakoreye undi. Pawulo mwamwumvise, bana mwigumuye ku babyeyi banyu mutacyumvira ababyeyi banyu. Pawulo mutagatifu mwamwumvise, nimugaruke muba bana mu rugo. Ese kuki ngiye padiri naba ntibanyurwa? Aho ngeze hose mbihirwa, aho ngeze hose mbihiriza abandi, aho ngeze hose mbiba amacakubiri, aho ngeze hose nimvurumbagatanya nivovota. Mogriye, icyo ni ikimenyetso cya shitani. Kwa shitani ibintu byose ntakigenda, ariko mu Mana biragenda bikagana heza, ku buryohe, ibyishimo n'amahoro, kunyurwa. Ese kuki ari njye wabera mugenzi wanjye umuzigo, kibazo, aho kumubera akaruhura na gisubizo? Kandi Yesu yarangiriye neza, yampaye ibintunga byose, angirira neza. Kuki njye ntagirira abandi neza ubundi? Ngomba umugabuzi w'amahoro kumuhanuzi Elisha n'umugaragu we, umugabuzi w'ubuntu bw'Imana. Nkuko Yesu yabigarutse mu ivanjiri y'uyu munsi, ivanjiri y'impuhwe. Ubwo Yesu nawe yari afite ibibazo byinshi byari biri imbere ye pe. Murumva hari hari imbaga y'abantu bamukurikiye kandi bashonje, babandi bamunambyeho. Noneho ikibazo, ibyo bafungura bikaba bike. Ibaze nawe imigati itanu n'amafi abiri gusa ku bantu barenga 5,000. Bibaye ngombwa ko Yesu ashaka igisubizo aho bantu ari bicaye n'ubundi, igisubizo kinogeye imbaga ndetse n'Imana. Atubura ya migati na ya mafi, la multiplication des pains. Babyeyi bayobozi mukomeye mutazi yo mwavuye, muribuka mu giturage wacu ukuntu ba mama babona abana ari benshi cyane mu rugo kandi agafu ari gake agomba gucuma mu bugari, nuko by'amabura kindi bakongera amazi menshi mu isafuriya bagashakira ubwinshi mu mazi. Ngo uwo mubyeyi ushakisha ibisubizo akababara kugira ngo abana be bishime, none se ari kongera mu ayo mazi asetse? Ngo uwo mugabuzi mu bihe by'inzara akomeza agashakisha utwagaburira abana. Yesu ati, nimwicaze abantu, maze afata imigati arashimira ayigaburira abari bicaye aho, abaha n'ifi uko bazishakaga, uko bazishakaga. Amen. Nuko bamaze guhaga barundanya ibisigaye byuzura inkangara 12, 12 bishushanya za ntumwa 12 zigabura abagaragu. Padiri umugaragu, umubyeyi umugaragu, muganga umugaragu, mwarimu umugaragu, umunyabwenge nawe ugomba kuba umugaragu. Kurya ugasigaza bingana kubaho mu buzima, mu muhamagaro wawe wishimye, unyuzwe. Iki gitangaza neza akoze cyo gutubura imigati no kugaburira bose bagahaga, biratwerekeza kuri Ukaristiya rya sakramento ry'ubumwe, sacrament de satisfaction, ryo kunyurwa. Baba Kristo basangira, bagasa, bagasabana, bagaseka, bakaba umwe,
ntibongere kugirana amatiku amahane umwiryane ntibongere kugirana imibanire mibi mbese bose bakishakamo ibisubizo aho bicaye mu rugo rwabo muri kominote yabo mu kazi mu mutima kwishakamo ibisubizo uburyohe kwishakamo amahoro hanyuma nawe ukaba umugabuzi nyine w'amahoro ese padi ntibanyurwa we kuki uhabwa buri munsi umubiri wa Kristo ukaristiya yewe ukanagugaburira abandi pe ariko ni wowe ubanye nabi n'abandi ni wowe utanyurwa ni wowe uhora wivovota ni wowe utishimira ubutumwa baguhaye ni wowe utishimye umuhamagaro wawe ni wowe ushaka kugenda uvangavanga ni wowe uteza amatiko n'amacakubiri ugasenya ingo ibyaguye ukabiba umwiryane ugasenya kominote unyuzemo kandi kwikubitira watoreye kunga abantu n'Imana umurimo w'ibanze w'umupadiri kunga abantu n'Imana bakristo bavandimwe rero ukarisira twunga ukarisia ni umuti w'indwara nyinshi burya yumvikane kuba yihabwa neza ifunguro rya roho turihanganisha n'abatari kuyihabwa muri iyi minsi kubera iki cyorezo cya coronavirus uyu mwanzi se kibi namwe nimukomeraho muri mwese burya muhumure yeza afite uburyo bwinshi uburyo igihumbi yatunga nk'abantu abose bari kureye batakimuhabwa kandi bakanyurwa pe aho bari hose yewe no mu byatsi twumvise ko yahagaburiye abantu ubwatsi butoshye aho uri haratoshye kandi hagutoshe yeza abicaza abantu bakanyurwa n'abatagira aho baba yeza akora uko ashoboye kose bakanyurwa keretse nyine ba nta munoza nta mushobora bandi banyurwa aho ahora bivovota nyine kwivovota no kwivumbura ni ikimenyetso cya sekibi yeza urakoze kunyibutsa ko ndi umugabuzi w'amahoro yawe kuri iki cyumweru cyo gufungura impuhwe zawe mfashe umugambi ko ntazongera guteza ibibazo ahomba aho kuba kibazo nzabe gisubizo aho kuba bubihe nzabe buryohe aho kuba gihombo nzabe gihembo aho kuba materanya nzabe muhuza na muhoza aho kuba gashoza ndavuga gashoza ntambara nzabe mahoro aho kuba ntibanyurwa mbe ndanyuzwe buri munsi ndanyuzwe n'abo tubana uwo twashakanye ndanyuzwe Yesu warakoze abo nitaho bose Yesu ndanyuzwe ibyo mfite bimbeshaho buri munsi ndanyuzwe n'umuhamagaro wanjye buri munsi ndanyuzwe n'ubutumwa n'imirimo n'akazi ndanyuzwe Yesu buri munsi ndanyuzwe n'ijambo ryawe no kuguhabwa Yesu mu Karisitiya buri munsi ndanyuzwe n'abo duhuye n'abo nsanze niba afite Yesu birampagije buri munsi ndanyuzwe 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 Yesu warakoze amen mwese munyurwe n'inema z'Imana kandi mugire icyumweru cyiza Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padri Masumbuko Ladislasi wa diocese ya Cyangugu.